mukomeze kandi namwe ndabaramukije mu izina rya Yesu Imana bahezagire marihangana ndavanga ikirundi n'ikinyarwanda kuko maze imyaka myinshi Burundi benshi munzi ku ndirimbo yiwanje muri iri kuri album yanjye ya mbere ivuga ngo arantangaza Yesu ngo akura umuntu muri pubele niyo munzi ho ntatebye rero ntatinze uyu niwe muryango wanjye uyu niwe muhungu wanjye mukuru yitwa niyo mwungeri mwiza Raki David umukurikira n'uyu nawe niwe mukobwa w'imfura wanjye yitwa Mukanyana Emma umukurikira nawe n'uyu yitwa Mushoreranyana Naomi ukurikiraho nawe n'uyu ayo mazina nayabwiwe n'Imana mu bihumbi bibiri Imana imbwira ko nzabonana n'uyu mukobwa wa mabukwe na mazina nari nsanzwe nzi kandi narayababwiye igihe nari ndi hano uyu nawe yitwa Soko y'imigisha Amani sorry uyu nawe n'umukobwa wanjye yitwa Mutoni Nice hanyuma rero uyu nawe n'umuhungu wanjye usa na data cyane yitwa Semigisha Aime Joseph umuhererezi wabo n'uyu nguyu yitwa Cyubahiro King Aimable uyu nawe n'umudamu wanjye ame nibo dufitaniye aba bana uyu muhungu nawe n'umuhungu twareze ari mutoya cyane kandi Imana ibana nawe nawe Imana ibana nacu aba ni abaririmbyi baririmba bakomeye cyane umuyobozi wacu atuyobora umuririmbyi akomeye n'uyu muhungu wanjye witwa Soko y'imigisha nibaza ko muzangera mukaduha kandi kanya noneho bakaza bakaririmba Imana ibahe umugisha amazina yanjye ni Ngarambe nabasaba mukicara aba bose mwe muretse gato aba bose mubona havuyemo uyu mwana twareze turi muri iki gihugu tuhamaze nk'iminsi nk'icyumweru kimwe twararonse visa yo kujya kuba muri Amerika twese Bishop nabimurungikiye ntago sinzi ko nabivuga ariko ubwo uwo muri kumwe ngo aho ibya Ngarambe byaciye nawe ibyawe byahacu reka nkoresha akantu gato mbabwira akantu gato nageze hano mu mujyi wa Kigali naje nk'uko waje wacu ni igisenyi naje ku mugoroba navutse numva nzaba i Kigali ariko nkabyumva kuri radiyo nkura numva nzaba i Kigali umugoroba umwe rero mbishyira mu bikorwa ndajya ku gisenyi harya bategera imodoka bajyamo nta mafaranga nagira naki bashyiramo agafuko k'amakara muri bisi harya inyuma zino bisi hiyasi bashyiramo aka kabiri akandi nanjye nkuna mu ruhande komva yera aracinga mvi wacu igisenyi ngera Nyabugogo nunamye umugongo waheze maze kuhagera rero banguguruye imifuka iragwa nanjye ndahirima ariko sinababara cyane kuko nasanze Nyabugogo amatara yaka ntabyo narimenyereye nge narimenyereye ko iwacu tuzunguza ikintu turi mu nzu tuzunguza ikintu nari ntari nabona amasanyarazi ubuzima utangiye uwo munsi rero ndahaba gato mureke mbabwira akantu gatoya duhereze Imana icyubahiro ubwo hari 96 baradufunga muri iyo minsi uyu muhozi w'umujyi wa Kigali yari Major Rose Akabuye aravaho baduhaye uburaro bwiza twabagamo igitagata aho bajyana amayibo avaho hajyaho Mariko Kabandana niwe wamukurikiye na warahubaka neza avaho hajyaho Mutsindashyaka aho yubaka ahantu hagati ya Kongo n'u Rwanda kwiwawa harya nagiye inshuro zitandatu ngaruka bamwe nyabarongo ikabica ariko njye nkagaruka i Kigali amen
Imana iguhe umugisha kuri Kigali. Amen. Reka mbabwire kanyuma kantangaje, Imana iratangaje. Aleluya. Amen. Aleluya. Kandi uyu mwaka imiryango abadayimoni bugaye bakayikinga, Imana yavuze yuko ikinguye, mwitegure kwinjira mu izina. Kambabwira ukuntu nafungi twagiye batujyane wawa, tugezeyo umutima wanga gutuza, ndababwira nti ngiye nshaka tujye I Kigali. Fata abantu umunani twangadaga banyambwa n'abanjorojoro ntitugende, naho ngo tuzoga tuve harya iwawa tugere ku Kibuye. Ntibibaho, ni ibirometero nka 40 mu mazi. Ndababwira niko tugende, duhagarara ku mazi, ngira ubwoba gato. Uwa mbere arasimbuka ngo arahoga agereyo, ntiyagarutse yaciye apfa. Njyewe nkiyumvira nti urya yagiyeyo arimo guca hasi agubageze kure. Uwa kabiri, uwa gatatu, uwa kane bingeraho, nsigara ngenyine navuga nti none nimba bagiye ko nawe uzamuka ngo anyereke ko ari gupfa cyangwa ko ari hagufi cyangwa ko ari harehare. Bakaba bageze kure, ndabigenze gute? Kandi ku kigo nagitorotse nari busubira inyuma, nanjye ndasimbuka njyayo. Ngiyeyo inyengeri zirakanywa amazi atagira uko angana, ariko ndakubitagura ndarwana, mfata icyatsi, icyatsi ndagifata muhumure. Idemirvenikatwe mu bigeragezo murimo hari icyatsi Imana. Haleluya. Ntabwo umura buzabatwara, hari icyatsi Imana yashize iruhande rw'ibyo bigeragezo. Sha ndarwana n'amaso, umuraba urakubitura kubitura kubita, cya cyacu kiracika gicitse inyuma yanjye, mvuga nti birarangiye ndapfuye. Mbona igipine bataye mu kivu, cya gipine rero ndagifata ndagihobera. Ijoro ririra buracya, burongera burira buracya, burongera burira buracya, burongera burira buracya. Iminsi itatu ndi mu kivu, umuraba untera ririya ukambarura. Ntangira gusenga, abantu mwabyaye namwe mutari mwabyara mujye mwigisha abana amasengesho, namwe bakecuru, namwe bakecuru bari hano mujye mwigisha abana banyu gusenga, buzukuru mubigishe. Byagezeho ubuzima burangiye, nibuka ko nyogokuru yajyaga asenga tujyanye nanjye, ntangira gusenga ku ipine, mvuga nti Mana ya nyogokuru yasengaga unyeze, Mana ya nyogokuru yasengaga unyeze. Mara iminsi itatu mu ijoro, nibwo ba bantu baroba baje n'ubwato barimo kuroba mu kivu, basanga ndimo, bambonye ngo imvubu iraturiye, ndataka bumva ni njye umuntu. Baza bankurayo banshyira mu bwato banjyana hakurya irubengera ku mazi, bagire ngo bajye kunkandagira mu nda y'amazi avemo, basanga naraboze narabaye nabi byaraheze, banjyana mu bitaro irubengera. Sinzi nimba ari samake, sinzi nimba ibintu byankuyemo imuzi, imyenda nari nsigaye ni gusa. Mwumve ako kantu nkababwiye, ndaharyama mari ibyumweru bitatu mu bitaro irubengera, nambaye ubusa. Ariko Imana iteganya yuko uyu munsi nzaba mpagaze imbere y'abantu bakomeye. Hamwe mwumve mbabwire, ndangije rero bazana fagitire y'ibihumbi 2,700. Ntabwo ayo mahera ashobora kuzasibangana mu mutwe wanjye. Barambwira ngo ninde uzarihaye amafaranga. Ndaceceka, haza umuntu w'umukire azana umwana arwaye malariya amuryamisha uruhande rwanjye. Wa mwana aryamye n'inzoro yikuyemo imyenda, bamusuraga buri mwanya. Niga ukuntu ndi butoroka ibitaro, mbyuka bose basinziriye, nambara imyenda ya wa mwana n'ikote yifubika, nta mwenda nagiraga, ntimunseke. Ndangije ndasohoka, umuzama mbonye kuko bari baramfunze ngo ntazahava, arambwira ati sugiye hehe? Ngiye kureba ko mama yaje ari ku muhanda. Naho nari nshitse ngiye I Kigali, ngeze ku irembo. Haleluya, tuvuga twese ngo amen. Amen. Reka mbireke ukuntu nabonanye n'uyu, ukuntu Imana yambwiye izina. Reka mbabwira akantu gato, ibyo byaje guhera ngaruka I Kigali ndakizwa mu 2,000 hano kuri Sheri. Yo muhatunga ibiganza, Kicukiro ni nziza, Imana iheze.
Amen. Nzobabwira kicukiro naha mwicaye naha muri gusenge hahoze inzu ya kadasteri twajyaga tuza mu biti byari biri hano niho twabaga tunywa koro tunywa urumoji iyi Kigali yose nuko nguko mugabo uwo munsi mare gukizwa mu bihumbi bibiri mare iminsi ngaya nkijijwe nza kugwa bantu mukizwa mukagwa mubwire Yesu abafate ngushijwe n'iki n'inzara mba mu rusengero sinya narakijijwe ndangije ndavuga baranyosha ngo nsubire mu byo nahozemo ndongera ndagenda ariko naguye umunsi umwe ntago yabaye iminsi ibi ndagwa tujya kwiba muri pamu pamu murayizi ku cicu kiranga tujya kwiba tugenze tugezeyo tururira kwiba nta mafaranga ariyo ni ibigori ni ibishyimbo tugezeyo abasirikare baradufata badufashe turiruka barasa urusasu rufata umugenzi wanjye agwa mu bintu bya kimbazi nk'uko wagwa hano ntitwamenya ko yaguyeyo tugira ngo yirukanse arabacika ajye wabo gukamunya naho yarapfuye arabora haciye rero nk'ibyumweru nk'icyumweru cyangwa bibiri twumva yaranutse naba ngo haguye y'umuntu bararangisha tugiye nsanga niba ritazara ndavuga ntisubiye gusenga mana yanjye ariko nubwo nsubiyeyo mama naramutaye sinzi yawe nta muntu n'umwe aho kugira ngo nzapfe imbwa zindye ku musozi njyewe ngiye kwiyahura nkwa imiti nimara kunywa imiti mfe urusengero ruzanshingura mu cyubahiro irimbi ryari rigezweho ryari mu gatenga bazanjyane mu gatenga reka mbabwire namwe amabuyane nasiyonari murayazi ndayanywa nari ni ku rusengero kuri shehe ndabihonda ndabinywa ndangije mbwira Yesu ntumbabarire wakire ubugingo bwanjye nanze kwimbwa zizanjya kuko zariye baritazaro Yesu ntiyambwira ngo ndakubabariye ndaryama harya ku rusengero ndanezerwa ahantu nirambuye ngo ndibuze gupfa mva mu gitondo saa yine aho mbinyweye ngera saa kumi n'imwe nkangutse bitotsi bitabaho nikanze nsanga ngarambe ndakomeye habe n'inzoka yo mu nda habe n'umutwe habe n'ibyagize gute ndavuga nti ubu ngubu Yesu ko namusabye imbabazi yanze yuko mpfa ku manywa ndi bupfe mu ijoro njya gusaba umukozi w'imana witwa bya munguni mumpe ndari nyuma mu rusengero barampa ndyamaye ndindira ko ndi bupfe naho ndisasira neza ndahumiriza neza ibirago murabibona ndangize ndahumiriza neza no mu matwi nagiye gushyiramo ibintu ngo ntazabagora napfuye ndiyorose ngo ndi bupfe n'ijoro mwumva akantu gato mbabwire ndangize saa cyenda y'ijoro marayika ava mu ijoro amen akandagira ku mabati aya akandagiraho ndamwumva ngira ngo inzinguyeho ndahaguruka ndirukanka nirutse ngeze ku muryango kugira ngo nsohoke nkomeze njye hanze mbona umuriro urimo kwaka umuntu ahagaze imbere yanjye ukumvugana nawe uku nguku nuko marayika twavuganye arambwira ngo ngarambe mwana wanjye humura ntacyo uzaha nzamamaza izina ryawe kandi nzaguhindura umuntu ukomeye muri iki gihugu no ku isi yose ngo hasi ndatunagurikwa arangije ngo ati ntugire ubwoba atangira kuvugana nanjye arambwira ngo humura nzaguha umugisha nzaguha umukobwa muzabana witwa Mukanziza Francoise kandi uzamusanga igitaramo mwamubonye umukazana wa mama ukuntu ameze neza amen marayika arangije kumbwira iryo arambwira ngo kandi uwo nzoguha muzabyara n'abana batandatu arambwira amazina yabo bose uko nzobita arangije arambwira ati kandi nzaguha umugisha nzaguha inzu muri bino bihugu byose ahangaha mu Rwanda i Bugande Congo he hose arambwira hazamamazwa arangije arambwira ngo reka nkwereke ikintu amanura ikiganza akirambika imbere yanjye nabonye ikiganza sinabona ukuboko aranyereka ngo reba mu kiganza ndakibona mbona handitsemo ngo Amerika arambwira ngo ugize imyaka 45 nzagukura muri Afurika ndakujyane muri Amerika numara kugera muri Amerika uzankorera muri Amerika no ku isi yose arambwira ngo kandi umaze kugira imyaka 45 uzoba muri California niho hazaba ikibanza cyawe kera ibyo narabivuze ibyo murabizi cyane arangije kubimbwira arambwira ngo kandi nihagera ugasaza
ntago umubiri wawe uzobikwa muri ibyo bihugu igihe uzopfira uzogaruka hangaha niho umubiri wawe bazawushyira undindira igihe nzogaruka nje kwima ingoma nzaba ndi kumwe nawe amen arangije kumbwira ibyo nanjye ndamubwira ntuzambwire kuzambare abana abakobwa bazabe abambere arambwira ati uwa mbere azitwa mukanya n'uwo mukobwa uwa kabiri nawe azitwa mushoreranyana umuhungu nawe azitwa soko y'imigisha wundi nawe azitwa semigisha uko mwumvisha nabivuze arangije aragenda ibyo rero nibyo mbayemo maze kugenda ibihugu 2028 hano muri Afrika nari ntari nuri indege ngo nje muri Europe rero nabirungikiye pasteli nyibaza ko ntabibereka aha nabimweretse visa twese ubu turazifise kandi byo ngibyo bishop yaransuye harya mu Burundi ngarambe n'umuntu azwi rwose mu Burundi nta kimana itakoze nashoberaga guhindura impuzu nahinduye n'imodoka imodoka ntari nagura nari natunga muzizi zose ziriho ni vewiti yonyine ariko zirya texier ibiki byose ntabyo ntari natunga Imana ibaho umugisha rero icyo rero mbasabye mwese ejo bundi Imana yakubitangaza naherekeje aba bantu mbajyanye muri ambasade nabuze dosiye z'umuntu wanyishingira ari muri Amerika nahamagaye umpamagaye wese akugara telefone ndangije mbwira Imana ndagiye nimba ari wowe wabivuze biri busohore ninjira muri ambasade ntitira vuga nti Imana aba bantu ndaberekana gute biragenda gute ngezeyo bambajije amajambo abiri barambajije ngo ukora iki ndabwira ndi pastori kuva mbayeho babaza umugore ngo ukora iki umugore abwira ngo ndi umucuruzi umuzungu ngo nabahaye visa ngo nta bindi bwa bwoba burahera rero aho nibwiraga ko nja gukura amahera yo kugira ngo fata amatike ngende mu isezerano ryanjye shitani irazibira n'abayamfitiye bose barazibira noneho nyereka ko ngiye kuguma i Kigali noneho nkaguma i Kigali wenda ibyo yarazi ko ngomba kugenda bigapfa ariko ntago byapfa kuko umugambi w'Imana ntushobora gupfa nimusenga rero nanjye muze kunsengera mubwira Imana ngo sohoza iryo sezerano uyu mwaka turimo mwije imyaka 42 kandi imyaka 42 mwije igisigaye nta bindi no gukorera Imana Imana ibahe umugisha murakoze barimo bicara mureke twange Hallelujah. Kugimigo mishimaise komutazacogora Ntugamasho yashira mu bidaro Nizeri sezerano Hallelujah, hallelujah Kugimigo mishimaise komutazacogora Ntugamasho yashira mu bidaro Nizeri sezerano Kubibigo mishimaise komutazacogora ntugamasho yashira mu biraro ayi babawe izeri sezerano ugabanyira icumi ugabanyira icumi bavuga hoya radutaye ariko we Ariko ariko we ari kwa bafite we barishimwe tuzamure ibiganza kugimigo we kugimigo mishinaize komutasa shodara ntugamasho we ntugamasho yashira mu biraro izerewe izeri sezerano
ugabanyira icumi ugabanyira icumi bavuga yaradutsa yaradutaye ariko ba ariko abafite wikimenyeso abihimbazwa n'ukuri haleluya isezerano n'ubw'imihigo myinshi wa imihigo myinshi mwahize kamutasa shogora shogora Thank you.
protokole babe bafata ibitabo bya Matayo babitambutse hano imbere hari ibintu bigiye gukinguka aya sa makuru yo kubatera igipini umwami Yesu akingura umuryango imbere yawe twagiye papa